turagarutse rero nyuma yo gutumikira abadutumye ngira ngo rero urabizi yuko twebwe turatumika cyane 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 ugomba gutumika kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza twari twabibabwira yuko tugiye kugaruka ku kibazo cya abakora muri VUP usanga batinda guhembwa badahemberwa ku gihe ibi twagiye tubibona mu nkuru zitandukanye abantu bakora muri VUP bakomeza kugaragaza imbogamizi bahura nazo umunsi ku munsi ariko ukibaza uti abantu bo mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe niko abantu bo mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe nibo bajya muri VUP nibo bajya muri ziriya gahunda zo gukora imirimo kugira ngo babashe kubona amafaranga hari uburyo abantu batishoboye bahuraga bateze amaboko bategereje ko hari icyo bahabwa ariko noneho niba harashyizweho imirimo yo kubafasha kugira ngo nabo bakore bahaguruke bakore bareke kwicara ngo bategereze za mfashanyo umunsi ku munsi nabo bakahaguruka bakajya gukora imihanda noneho ikibazo kigiye kubaho nuko batishyurwa ya mirimo barayikora bakagerageza bagata n'izo mbaraga zabo bakabwateka dukore turebe ko twarya umunsi ku munsi turebe ko abana bacu babaho turebe ko imiryango yacu yabaho ariko noneho amafaranga bakoreye ntabagereho ku gihe Latifa burya uramutse ukorera amafaranga 100,000 ku kwezi tuvuge na wa muntu ukorera amafaranga 200,000 ku munsi wa muntu njyewe mfite abo bakozi babiri nahemba wa wundi ukora amafaranga 1,000 ku munsi cyangwa icyatanu kuko wa muntu y'amafaranga ahembwa ku munsi niyo yifashisha mu gukemura ibibazo byo bya buri munsi niba ari ukurya niho akura ibyo kurya niba ari ugufasha umuryango w'umunsi ku munsi niho akura ayo mafaranga mu gihe wa wundi uhembwa ku kwezi gushobora kubuza byaza ari 100,000 ukawabika 10,000 ugakoresha ayandi ukawizigamiye ariko wa wundi kwizigamira bishobora kumugora cyangwa byanamugora akagurisha amafaranga make cyane noneho wowe wa muntu uhembwa amafaranga makeya ntiyishoboye yagerageje kujya guta imbaraga ze cyangwa se gukora kugira ngo abashe kubona ayo mafaranga ariko umushahara we ntuza ku gihe ntabwo uri buze uraza kwiyumvira ababyeyi babivuga nubwo akarere kabihakana ariko sinibaza yuko abakecuru n'abasaza bajya hariya bakajya kuvuga ngo ntabwo uriya muntu ntiduhemberwa ku gihe kandi atari byo ibyo bintu njye birantangaza cyane kubona ubuyobozi buha ubuyobozi ubundi muzemera iki ubona ibintu byose ntabwo twari tubizi ejobundi nabaje celeste niko ujya uhamagara abameya ahangaha ukabaganiriza ukababaza ibibazo bikomeye cyane cyane kuburyo meya asohoka akuye akamurenza avuga ati sinzagaruka ahangaha rwose murantwika cyane wowe wabameya ati ntabwo ntabameya ati kubera iki ntabameya nange uburyo mbabaza ibibazo bikomeye nkabona bibakomereye ariko baragiye ku nshingano babizi mfite ubwakora ngiye kuri ziriya nshingano biriya bibazo nange nazahura nabyo ariko ntibikuraho yuko iyi nshingano zikunaniye uhiga mu undi muntu akazikora Liliane kujya kurahira ukavuga uti njyewe Latifa banegeye nemeye gukora ibintu ibi n'ibi n'ibi imbere y'abaturage cyangwa se imbere y'ubuyobozi cyangwa se n'imbere ya perezida warangiza ntubikore ubutsinzwe uba wishindahiro uba wishindahiro utatiye igihango igihango merci noneho rero umuyobozi akajya hariya abaturage arabizi azi amazina yabo azi uburyo ibintu byose bimeze mu murenge kandi ntabwo yabishya ngo ntagabizi kubera yuko raporo zimugeraho bajyaga bavuga ngo baratekinika rero yatekinika ikintu atazi atabonye kiba cyamugezeho agatekinikira aho ngaho uwanyamagabe ntiyaje ahangaha ntiyaravuze ko atazi BTN ntiyabonye wa mukecuru waje ahangaha atakinkaze ntiyasohotse BTN yayimenye akibye ni ibiki ni ukuvuga ngo rero ariko si n'ibibazo umuntu utazi BTN ku muri iki kigejejado cya 2020 aho yaba atuye ilifeze sambura nk'aho atabizi njye nakubwira ngo niba utazi BTN ushake mbumeya ushake umuturage ntabwo sezambwe ati BTN ni iyingiyi ikaze ariko ikaze n'ikibazo byarangiye bite ni ukuvuga ngo rero muri VUP abaturage barakora yewe bakoresha n'imbaraga nyinshi kuko ari abantu bakuze hari n'igihe usanga harimo n'umusore harimo n'umukobwa cyangwa harimo n'inkumi ariko batishoboye sibyo noneho arimo arakora kugira ngo abone yayandi ya mitiweli yiwe nimba batamuremeye ngo bayimuhe abone yayandi yo gushyira ibyo ku meza bafite imiryango ntabwo ari abantu bidegembya ngo ni umuntu umwe ni umugabo ufite umugore n'abana ni umugore ufite abana wenda agomba kwitaho wenda umupfakazi urumva cyangwa se avuga ati wenda umugabo wanjye ntawe uhari cyangwa se nta n'uwo mfite ndaho ngaho gusa ariko noneho ni kuki buri gihe muri VUP two sindumva umuntu uvuga ati baduhembeye igihe tumeze neza baradufashije
barabandika bakajya bahembwa kuko hari itangazamakuru ryabageze ako ibintu tunabibona ibintu byagombye gucika ratifa iyo tuvuze ngo vision 2020 bundi abayobozi bo ntago bayumva iki ni icyerekezo twihaye kamanyarwanda kugira ngo ibibazo byose bibe byamaze gukira byagenda neza yes nta byera ngo de byose ntibyakemukira burundu ariko nanone hari ibintu wumva ukumva byagombye kuba bikemuka yes ntibyagombye kuba bikomeza kuba gutyo ntago abaturage bo hasi noneho bakwiye kuba bakomeza kubaho mu buzima kandi nkuko wabivuze kandi umunsi ku munsi hari bije yabatishoboye irahari iyo VUP nibihari hari bije yayo umuntu ushaka kurya inka n'ibiziriko byose akabijyana akavuga ati inka nabonye abantu abantu bayobozi bari inka za muri gahunda ya girinka akayirya afite amazi afite imodoka afite abana biga hanze ikibazo gikomeye ariko niho wumva abaturage avuga ati nugu zitanga nizo mfashanyo kuzitanga ntago zitugira zitangwa habamo n'ikimenyane inzego zibanze ariko ahantu ndetse ntingira ngewe abantu b'inzego zibanze muri iki gihe cy'icyorezo cya COVID-19 mu bintu byagiye bitangwa by'ubufasha yego ugasanga umuntu n'umuyobozi wagiye ubibona mu makuru yacu n'abaturage babivuga ugasanga uyobe mudugudu runaka cyangwa se uyobe kagari runaka mbere y'uko wa muturage w'umukene wo hasi abona ya envelope irimo umuceri na kawunga n'ibishyimbo envelope ziratambuka zizamuka zijya mu rugo iwawe yego abakozi bawe nibo baza gufata bwa mbere yego nk'ibyo ngibyo mwumva ngiye bitakwiye kuranga abayobozi muri iki gihe reka nkubwire ikintu kimwe kuko kurya aba urimo urakama ni nirwa rukwavu rukoze rwo nk'abana ni kuvuga ngo wigeze kubivugaho ubasha kuba wowe warya ukanastoka uzi ko hari umuturage tujya muri lockdown mu kwa gatatu baravuze bati his excellence Paul Kagame yaravuze ati muha abaturage ibyo kurya sibyo nagira umuturage ucwa n'inzara ariko urabizi neza kuva mu kwa gatatu kugera mu kwa karindwi tariki 8 hari umuturage utarabona iriya nkunga niyo yaba yaratanzwe rimwe akaba atarayibona rubavu baraduhamagaye Nyagatare baratubwiye ndetse n'andagiye atandukanye yewe mu Kigali bo bariraga buri munsi bateho kugira ngo bitugere birajya kwa mudugudu none hari n'igihe cyageze bakajya babitanga nijoro nta muntu ureba ariko henshi nabonaga nanjye bitanga nijoro none iryo joro riri gutega abantu babaye ibihunyira ahubwo se guhereza bwa ufasha umuntu nijoro ubwo ntababuraye Nunda bayabura iyo kuje ku abayabura uruko arada gushaka amakarate babasha ko yateka bya bindi yego araburara ubizi ko turi muri lockdown kandi rero izo mfashanyo sinibaza yuko zibazaturutse aho zaturutse nijoro ziza habona stock ikorwa kare tunashimira imiryango imwe n'imwe yikoze mu mufuka ikavuga iti umuturanyi wanjye ntaburare kubera ko n'abatashije kumugira n'abandi bantu bake bishyize hamwe rufasha abantu batandukanye ni byiza ko dufashanya muri iki gihe ariko none ukavuga uti uwakaguhaye kare wari mura gusonga VUP ko yaje kugira ngo ifashe abantu avuga ati byibuze urye wanakoze urabizi yuko ijambo ry'Imana rirabivuga udakora ntakarye noneho umukene aravuze ati mu bushobozi bwanjye buke mfite kuba ariko kwanjye ni mazima umutwe wanjye ni muzima amaguru yanjye ni mazima imihanda barayubatse urabizi bubatse imi kuyubaka imidugudu y'ibyitegererezo barayubatse Kigali naho iki cyose kigeze kigaragaraho ni iki gihe cya lockdown abaturage batubwira ati twebwe twakoze muri VUP dukora akazi kacu turangiye tujya guhembesha baratubwira ati tube turetse mu gihe dusubiye kongera kubaza ibyo guhembesha kwacu bamwe barabafunze iyo nkuru turayifite twarayikoze hano mu mujyi wa Kigali bamwe babashyira mu munyururu rwose ngo twaraye umucasha arahumbwira ati ntabyo amasaha 28 bamwe bayamazemo kubera kubaza amafaranga yabo bakuriye icyuya cyabo babize kugira ngo imirimo imwe n'imwe ikorwe kandi igende neza njye nkibaza nti ratifa niba uri gitifu w'akagari niba uri gitifu w'umurenge niba uri gitifu w'akarere cyangwa na meya w'akarere hari amafaranga aba bantu bahembwa yewe kuri kwezi cyane ugiye gufata umushahara wa meya ntabwo wawuvamo ugiye gufata uwa gitifu umurenge ntiwamenye muri 100 uw'akagari naho naho ngaho muri za 100 ariko uyu mushahara wawe nakubaza nti ku kwezi ntabwo kugereraho igihe ego kuko raporo ya payroll igenda rwose uramutse kugezaho igihe wowe wakumva ubayeho gute none ibazo ibi ngiri gukora 200 ku munsi cyangwa 1000 ku munsi aya mafaranga ntayabonye asha uwe umushahara we ushobora kuba wabahemba umushahara we w'umuntu yabahemba bose bikagenda neza niyo mpamvu rero abantu bo hasi nyaboneka abayobozi mujye mudufasha mubibuke
aba bantu no bagakombye kubona amafaranga mbere y'abandi buryo nuko wenda amafaranga muri leta asaba process ndende wago ninashobotse n'uwawe wawe baba ubahashye yazaza ukabukuraho akuzi kubona umuntu utishoboye watanze imbaraga ze watanze umusanzu we baba bafite amadeni agiye atandukanye agataka urumva aba yafashe amadeni avuga ati byibuze ku kwezi ako gasarere kazaza none ko mureke dukurikira iyi nkuru ubundi tugaruke mu kanya namwe muze kudufashaho muri okay bayi batubwiye ko tugomba gukora iminsi 10 amafaranga acu akaba yatugezeho none ari kuzira hafu kwezi kugira ngo uhembwe na n'umuntu ugahembwa mu yindi na n'umuntu we irangije ukarangiza ibyumweru bine utarahembwa ibya mbere mu rukumba yuko ayo mafaranga yadukorera iki yatumarira iki na abaturage bahawe akazi ko gukora imihanda muri gahunda ya VUP mu murenge wa Mukomo karere ka Musanze bavuga ko kudahemberwa igihe ari kimwe mu bikoma mu nkoko iterambere ryabo bese ibyanywe no guhembwa bayi batubwiye ko tugomba gukora iminsi 10 amafaranga acu akaba yatugezeho none ari kuzira hafu kwezi twarafashe amadeni hanini iyo gwiriwe hano ntago waje gukorera amataha nahandi ubwo naco rukumva yuko ni ikibazo ugera mu rugo kavuga kuti none navuye ku kazi reka njye kureba niko kopesha iminsi 10 nishira bazampemba ya minsi 10 yashira aho guhembwa ngo kasango bivire mu kwezi yava mu kwezi kajya guhembwa yakenze ni iminsi 10 ahubwo warariye asumba ya minsi 10 nubwo murukumva yo mafaranga kubera ko atazira igihe wakurama nk'inkoko nanga ifaranga ntabwo turi kuribonera kugihe none kugira ngo uhembwe na n'umuntu ugahembwa mu yindi na n'umuntu we irangije ukarangiza ibyumweru bine utarahembwa ibya mbere murukumva yuko ayo mafaranga yadukorera iki yatumarira iki ibyo koko ntabwo duhemberwa igihe amafaranga yaje urutogoto kandi ntazira igihe bitera ikibazo cyane kuba warariye n'amadeni menshi iyo ugize amahirwe ukaba warayabonye warabonye mbese guha iryo deni aba baturage barasaba ko bajya bahemerwa ku gihe kugira ngo bashobore kwivana mu bukene dore ko ngo benshi muri bo baba barafashe amadeni biziye kuba zishyura abahembwe bikarangira babaye babihemu ikivuze ni uko tuvuze tuti mukatubera nk'abavugizi ni uko twarangiza ibyo by'umweru bibiri bakabiduhereza tukagira icyo twabikoresha ejo mutazaza kudusura noneho kabiritse twabereka kubera impamvu mutugira ubuvugizi bungana gutyo kuko turi guhengwa twaraye amaze inzira yaraturiye kandi namwe muri kubibona niba wenda warabeshe umuntu uti nzamuguhemba iki gihe niki yaraguhaye ideni icyo gihe cyagiye wamubwiye kikagira amafaranga utarayabona icyo gihe habazamo intuzi iki inzangano cyangwa se no kugirana nabi icyo kintu rwose nacyo mu kitubariza umunyamabanga nshingwa w'ibikorwa w'umurenge wa Muko Murekatete Trifose avuga ko iki kibazo abaturage bagaragaza cyo kutahemberwa ku gihe nta gihari kuko ngo bagerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo aba baturage bahemberwe ku gihe gusa ngo hagati aho bagiye kubigenzura barebe uko byanozwa kurushaho ikibazo kijyanye no kudahemberwa ku gihe ndumva iki kibazo ntacyo dufite kubera ko no mu mihigo dusanzwe dufite y'umurenge anariyo y'akarere harimo kuba bagomba guhemberwa ku gihe iki kibazo ntabwo navuga ngo cyari gihari kubera ko impapuro bagomba guhemberwaho ibisabwa kugira ngo bahembwe byose tuba twabikemuye ubwo ntabwo nzi impamvu bagaragaje ko badahemberwa ku gihe ubwo twakurikirana nabwo tukamenya impamvu baba bagaragaje ko icyo kibazo gihari aba baturage bavuga ko bari bageze amahirwe yo guhabwa akazi muri gahunda ya VUP dore ko n'ubusanzwe bahabwa akazi muri iyi gahunda baba basanzwe batishoboye bagahabwa aka kazi kugira ngo kabafashe kwivana mu bukene ndetse no kwiteza imbere kuba rero ngo badahemberwa igihe aba baturage bavuga ko ishobora gukoma mu nkokora intego yabo yo kwivana mu bukene nubwo murukumva ayo mafaranga kubera ko atazira igihe wakurama nk'inkoko nanga Gaston Nirembere BTN TV ayo mafaranga atazira igihe wakuramo n'inkoko ntayo wakuramo ariko umuyobozi ntago nyuzwe oya ntago uriya mukecuru uriya musaza ntago bose bari no mu kazi ntago basanze mu rugo ngo uvuge ngo barayafashe baricaye ahubwo ni kwa kundi umuyobozi iyo mihigo ashingiraho avuga ati niba byumva aravuga ko imihigo tutayubahirije niba byarabaye wowe ntago mwayubahirije koko kuko abo baturage nayo bubahirije cyane icyenze n'ebyiri urumva ni ukwezi niba ari kuvuga ngo mu minsi 10 baza bamaze kubona amafaranga yabo ibyumweru bibiri ukajya kuyabaho ku kwezi ku mugani wabo baba bafashe amadeni nayarangije akayandirimba uwahembe wa mugabo uhemberwa 2500 ukwezi ukarangira amaze gufata ideni rya 3500
nuko uvuga ngo ikenze nimba yabariye wenda tuvuga nda amafaranga tuvuga nda 2015 amaze gufata amadeni y'ibihumbi 20 kubera yuko nubundi yakenze ni yararenze imaze kurenga za amafaranga ayakiriye amaze kurenzaho ayandi bivuga ngo ari bwishyure namara kwishyura ajye muri minus ajye mu deni najya mu deni aracyari marakora arima arishyura namara kwishyura azahora nyine muri bya bindi ahore agira gute ahore arwaza ahore yishyura ya mafaranga ariko ntago bano bantu baba bazindutse urumva rewe uyu musaza yabeshye ngo bimumarire iki waratari mukuru si gikwerere ariko ni kwakunda ubuyobozi bw'idefanda kuko nawe aravuga ngo nzajya gusuzuma ajye kureba impamvu babivuse ikibazo kirahari ntago abantu babiri batatu umuntu umwe ashobora kukwihererana akakubeshya ariko ntago abantu urabona ko ari abantu bakuze ntago umubyeyi nk'uyu nguyu yagenda ngo ajye kubeshyera umurenge murapfa iki wowe muyobozi w'akagari cyangwa w'umurenge umuntu ushaka kwigurira imvugo yiteze imbere arabivuga kuko bihari ahubwo wowe nk'umuyobozi kuki utubahiriza inshingano zawe ubwo wowe kuki udakora ibyo usabwa niba ari imihigo wahize kuki udahigura yego nicyo gisabwa kugira ngo mubishyire mu bikorwa uko bidahari ntago babivuga arabivuga kuko bihari wibihakana yego kuko abantu batatu bane batanu ntago babeshye ntago abantu bazindutse ubuhabuze n'umuntu n'umwe uza akavuga ati atari ko byibuze ari n'abantu babeshye ratifa ntibakemera ko amasura yabo agaragara ahubwo ariko baremera bakabivuga bagaragara ku mugaragaro yego bivuga ngo umuyobozi w'umurenge wa muko mu karere ka Musanze aba baturage nubwo wenda ubitakana yego gira icyo ubafasha nabafashe pe uti kubera iki barababaye kandi nibiva hangaha bikazamuka hejuru bizamuka nabi ntabwo bijya bizamuka ngo bizamuke neza ni ukuvuga ngo oya biratangaje kuba umuntu abyuka akajya mu mirimo ya VUP ni umukecuru ni umusaza bari abasaza urabona ko ari mu myaka 50 na barakuze aracyafite imbaraga akavuga ati ko biri kose sinzicara ngo ntegereze ko baza kuntamika cyane ndeka njye gukora kugira ngo ndebe ko hari icyo nabona none wo kugira ngo umuhereze ibyo usabwa kugira ngo umuhereze akazi yagakoze niba ari umuhanda urabona ko abantu bashishikaye harimo ababyeyi bahetse abana nimba uriya muntu yabyutse agahe ku mwana we w'amezi atandatu akamushyira ku mugongo akamuhingana hafi amasaha atandatu cyangwa se amasaha arindwi ari mu kazi hirya hino abavuga ati byibuze uyu mwana wanjye ninataha mbone n'icyo mugabo uriya dore ko twajyanye ku murimo twembi ndetse n'uyu yasize mu rugo birababaje kandi ni ukuri nicyo tubivuga ntawe bayobozi turakorana umunsi ku munsi ntacyo dupfa nabi nta n'uwo duteye ibuye ariko niba umuturage avuze ati ngiye mara iminsi ukwezi kugashira y'amafaranga nkorera ntarayabona urumva niba yanga kwicwa n'inzara afata amadeni azitwa bihemu yego umusaza yabivuze neza yavuze ati birangira abantu bashwara na rya deni urumva ko ni ibigaruka ku miryango ikindi uzibuke uzarebe iyo ufite akazi urimo urakora watangiye kubara utangira no kubara icyo uzakoresha aya mafaranga hari ahantu nabonye sinzi se agasambu nzakagura ayo bakorera ntago yagura isambu kuko ndashaka kugura amafaranga makeya akavuga ati byibuze iyo mitiweli ni nkenera nyibone ayo matari nkenera nyabone umwana nakenera wenda no kwivuza yivuze neza aba ntago bari gukorera ngo bazagura inzu cyangwa bazagura ibibanza Liliane barakora kugira ngo basunike iminsi babeho bari uko iminsi yakicu yego none uri murakora kugira ngo ufite ibibanza mu bice bitandukanye ufite amamodoka ntabwo witaye ko wa muntu wo hasi abasha kuba yafata iyo twicaye rero mu kazi muri ofisi ntabwo umenya ukuntu uyu muntu avunika Liliane mpakugeza ahangaha ukareba cyane nawe agiye ahangaha akirirwa na perezida bigarutse kugira ngo abo baturage bafate icyemezo cyo guhamagara umunyamakuru aba barize icyo baba baratonze ku murongo ku murenge baba baranabiganiriyeho noneho barananiwe bati umurenge ntunaniwe tureka duhamagare gaston baba baranaganiriye bakavuga bati sagera numva akorera abandi ubuvugizi natwe dukorera ubuvugizi uyumva bavuga ati duhereze kanaka ariko ubundi abayobozi muzageza ryari gukemura ibibazo ariko byageze mu itangazamakuru muzahagarara ryari gutegereza ko ibibazo tubivuga mu makuru tubivuga umunsi ku munsi kugira ngo bibashe gukemuka iki ni ikibazo kigaragara ratifa ikibazo cyumvikana rwose ntabwo muri VUP ntumuzi cyangwa ntabwo uzi uburyo babayeho kandi uri umuyobozi wawe alo bitiyene alo wi turakumva waramutse yego turakumva yego
Naramutse neza nanjye meze neza. Alo? Alo? Network yawe ntabwo imeze neza. Ntabwo tukumva neza, gerageza ushake rezo, ntabwo turi kumwumva. Ntabwo turi kukumva. Shaka ukuntu usohoka aho ngaho uri wongere uzamuke utambike gato handi haba network ubundi wongere duhamagare, ntabwo turi kumvikana neza. Gusa ikintu numvise avuze aravuga ati bafata amadeni menshi cyangwa bakaba bagira gute bakaba bakora ibindi bikorwa bazi uko amafaranga azaza abafasha kwishyura, ariko akenshi bakagira gute bagahura n'iyo mbogamizi. Reba abantu bantu ukuntu bangana, babyutse mu gitondo n'ejo bari bahari, yewe na mbere yaho bari bahari, baza kugira gute, baza kugira ngo barebe ko babona amaronko. Kabivuze mitiwere zigiye kugera gute zirimo zirishyurwa. Alo BTN. Mwaramutse neza. Nimeza. Yego. Yego. Nawe kaza ukabandikisha umudugudu wawe. Yamaye. Bagafata handi ejo bakajya gufata no kwa mama wawe. Urumva ko n'ubundi ni hahandi ibintu biracyari kimenyane. Rwose simbizi leta sinzi nimba yabica bigakunda. Oya, bigomba gukunda kuko bipfira mu nzego z'ibanze, kuko urwo rutonde nibo barukora. Nibo barukora, nibo babazi. Ukabuze neza ko umumama bane aho ngaho wenda ashinzwe umudugudu cyangwa igice akayandikisha abandi bana badatuye muri ako gace umudugudu nawo ukababikira. Umumama mutwe yatubikiye ejo tubajya gufata ibintu byo batufatiye. Ibaze no kuri kw'Imana wumva ko byaga bibabaje cyangwa bitubangamiye. Twibaza aba bantu uko bafatiye imidugudu ibiri kandi uwo wenda n'abandi bafashe duke muri saranganya cyangwa hari n'abasigaye batafashe. Ibaze no kuri kw'Imana. Ikibazo gikomeye. Ibaze. Ni mutwara sibo. Ibyo rero ni ikibazo. Ibaze no kuri kw'Imana. Urakoze rero kuri ubwo butumwa. Yampaye. Ibaze. Aya, ni hataje. Urakoze. Urakoze cyane. Ni ikibazo rero, ni ikibazo. Yarabigarutseho kuri ba bandi batangaga inkunga y'ingoboka. Nibyo. Bigarukaho umunsi ku munsi, ariko abayobozi b'inzego z'ibanze nimwe muri mubwirwa, nimwe abaturage bari kunenga, ariko ubundi ubwo nta n'umuntu afite isoni. Quality of leadership cyangwa se ibiranga ubuyobozi ntajya bafite. Icya kabiri nta muntu aba afite muri we. Ririya ntago warya kabiri gatatu. Urabizi muri situation ryo buri n'ahantu wagiye n'ahantu ukabona umuntu azanye agacapa ataciye imishuro 8 kugira ngo abantu bose bumve ka kunyu karimo. Ariko noneho iba umuntu ashobora kuba yavuga ati araryamye arasinziriye umuturanyi we atariye ejo akongera akandikisha abana be ku ruhande. Oya. Allo BTN. Oui, mwaramutse. Ego, muri bande mwerereye he? Ego, Bosco. Network ariko yakunani. Ego, Bosco. Murakashaka kumuhemba? Ntabwo turi kukumva Bosco. Oh la la. Bosco ntabwo tukumva neza.
Bosco arihangana network yawe yihuye ntabwo imeze neza cyangwa utwoherereze ubutumwa rwose ndabunyuramo yati mwaramutse ndabakunda ndi mama Elve ati mwaramutse abashere ndabakunda cyane ati nkunda rero ibiganiro mutanga inama zanyu ziranyubaka Imana ijye baha umugisha ati mbabwira ati mubwire imibare ya covid ngukuntu ihagaze abandi ejo twavuze ko ku munsi w'ejo handuye abantu 59 ariko hose mu Rwanda harimo 49 mu mujyi wa Kigali barimo aho muri transit center ndetse nabo mu bashyizwe mu kato mu karere ka Kicukiro 49 muri rusange mu mujyi wa Kigali akazamo 5 mu karere ka Rusizi 3 banyamasheke umuntu umwe wa Kirehe n'umuntu umwe wa Nyagatare. Thank you so much ngira ngo rero mama Elvi aranyuzwe uya timwe aramutse ni Jack mu murenge wa Nyarugunga Kicukiro uretse no guhembwa nabi twakazi karahagaze ngo umutera nkunga wacu nta amafaranga afite turatukwa urebye twebwe ibyacu na mayobera numva rero harabo ari muri VIP gusereka nuko nuko nyine uyu munsi to twavuze kuri VIP ariko iyo turi kumwe ibyo kuvuga ngo abantu nibahemega cyangwa se batinda guhemba cyose cyo kirahari ni ke siko cyane noneho iyo tuvuze mu bantu bakuri no mirimo twakita ko iciriritse cyangwa bahaga amafaranga makeya ikibazo niho gikunda kugaragara cyane wagiye ubona ko abakora isuku mu mijyi ya Kigali mu mujyi wa Kigali mu turere dutandukanye basanga bakora muri za Nyarugenge za Gasabo za hose bakora mu mihanda bamwe bakubura batoragura imyanda abantu bajugunya mu nzira barataka kuba batinda guhembwa benshi bahembwa ruko twabivuze ariko riri abisuko mu muhanda rwose bamye badahembwa ni indwara kera mu mwaka wa 2018 niho dukora izo nkuru dukora izo muri 2017 abakora amasuku bagira ngo ni turabanze bafite BTN allo allo nawe ahise abimenya iyo uhamagaye rero wigira hirya ya screen yawe kugira ngo ni byiza kumeza utwereke ko turi kumwe rwose muri iki gitondo akuza abantu babyukira kuri televiziyo muri inshuti zacu pe turabakunda cyane ujya kuri televiziyo ntabwo biba byoroshye ariko abana bari mu rugo bajya batarebamenyera amakuru uyu ati rero mwaramutse BTN ati VUP harimo ikibazo gikomeye cyane si uyu mwaka se n'uwabanje atahubwo muzakomeza mu bikurikirane cyane abantu babone amafaranga yabo VUP rero ikomeje kuza ku isonga mu gutitwa neza allo wi ntago biba byoroshye ni ikigaragaza ko wadukurikiye 5 kuri 5 uyu nguyu ati Latifa amakuru y'abarimu warayabuze uyu muntu yarambajije ati amakuru y'abarimu warabuze ati bo ni message ya l'autre ati dukomeze ati we kwibohora kame ati ko amakuru yacitse ngo abarimu bazongezwa dipursa cyangwa se 10% ku mushahara murakoze no kuri kw'Imana iyo nkuru niwe nayumvanye narakomeje no gusoma mbazana karera twakicanyanga na karera nta kintu arambwira allo BTN allo ayaya ja kuri ya televiziyo yawe kugira ngo iyo umuntu ahamagaye televiziyo yashyiramo kakantu kitwa ngo ni mute ubundi ukajya utureba ariko utwumva kuri telefone yawe nibwo byoroha aya makuru rero y'abarimu ni kuri kw'Imana uzi tekinike ushaka gukoresha kugira ngo ushaka kugira ngo uze kumva uburyo televiziyo wahamagaraga bikumvikana fata umuntu muri kumwe umbwira ati ngiye guhamagara njye mu cyumba niwumva ugire gutya ni ntangira kuba atangiye kunyitaba fata aka video cyangwa aka audio nari mbizi ko uzubwenge bwinshi turimo turagana rero ku musozi w'insanganyamatsiko yacu ariko reka numve icyo yunga tubwira allo muraho murakomeye lovely reka rero dusereze ahangaye insanganyamatsiko yacu twareberaga hamwe twarebaga ibijyanye no kuba abakora muri VUP badahemberwa ku gihe ugasanga umunsi ku munsi bigize ingaruka ku miryango yabo dusoza rero wenda nk'umwanzuro ngiye nafata reka dusabe abayobozi mu nzego z'ibanze abayobozi mu butugari b'imirenge bakarere izo zose ni gahunda za leta kandi ziba zigomba gushyirwa mu bikorwa iyi gahunda ya VUP yashyizweho kugira ngo ifashe abantu batishoboye kugira ngo babashe kuba
bakirinda gusaba nkuko twabivuze cyangwa se babe bakiteza imbere nabo babashe kugira ubuzima bwiza ejo n'ejo bundi niba ari no mu cyiciro cya mbere bakivimo bajye ku cyakabiri cyangwa icyagatatu bagende bazamuka umunsi ku munsi ariko uko mutinda kubahembera uko mutabahembera ku gihe murimo muradindiza rya terambere ryabo uri gutuma ba bantu baguma mu cyiciro cya mbere kandi nyamara nabo barifuza kuzamuka kuko iyo umusaza nk'uyu umukecuru nk'uyu nguyu yafashe iya mbere akavuga ati ngomba kujya gukora umuhanda kugira ngo mbashe kurya kugira ngo mbashe kubaho aba yifuza iterambere ariko uko utinda kumuhemba urimo urabangamira rya terambere ryiwe urimo uradindiza rya terambere ryiwe niyo mpamvu rero nk'ubuyobozi rwose mudufashe abantu bo muri VUP mbere yuko mukemura bya bibazo byanyu bwite mujye mubanza gukemura ibibazo by'aba bantu batishoboye kuko umuntu ufite umutima aratifa umunsi ku munsi tubona abantu bagiye gufasha abantu batishoboye ubuyobozi bw'inzego z'ibanze nabo hagombye kubamo iyo karite yo gukunda abaturage kurusha uko wikunda niko navuga kurusha uko wikunda kuko wowe umushahara wawe uzaza ariko uko utinda guheba ba bakozi bo hasi urumva urimo uradindiza iterambere ryabo reka tubasabe rero kugira ngo iki kintu rwose nyaboneka mudufashe saha honyine mu karere ka Musanze mu gihugu bikunze kugaragara VUP kandi nyamara ibi biba byarashyizweho kugira ngo bifashe abaturage niyo mpamvu rero uruhare rurwanya nk'ubuyobozi kugira ngo bikemuke nanjye rero sindi butandukire ku byo n'ubundi maze kuvuga umuntu nimba yavuze ati reka mve mu rugo no kurera amaboko nkore ntazasaza n'ubundi ndi umuzigo ku bandi cyangwa sindi ikigeragezo ku bandi nyabona muha agaciro imbaraga zaba yakoresheje nawe yakabaye yicaye nk'aho ngaho wicaye ariko siko byagenze yakabaye nawe atunzwe n'abana be ariko wenda nta bana afite cyangwa se n'abana be ntabahari turi muri covid 19 ntago turi kugomba gucika intege mwatubwiye ko covid tuzabana igihe runaka ariko tugomba no kubaho una icyo yacyo umuntu giha gaciro nkuko nawe wakumushahara wawe buri kwezi nawe umenyere iyo minsi ye kugira ngo nabashe kuba yakwiteza imbere ndetse ateza imbere n'umuryango we tubashimire rero mwese twabanye muri insangamatsiko yacu turaza kugaruka mu gice cya gatatu aho tugaruka ku makuru atandukanye abaduye ibitekerezo nta kibazo mukomeze muduye ibitekerezo cyane turabakira okay reka rero dutumire gatatu agaruka mukanya